nizere ko umeze neza. Uyu munsi ngiye kwigisha uburyo wafata ifoto nk'ingiyi y'umukobwa zuba. Iyi foto ni gutya yari imeze, urabona na ifoto yenda editinga. Dore uburyo after nayihinduye, dore ni gutya. Before yari imeze gutya ntarayeditinga gutya, dore after background nayihaye. Urabona ko ari ifoto imeze neza cyane, wagira ngo yarari hano hantu. Ngwino rero dutangire nkwereke uburyo nabikozemo, nawe ujye ubasha kubyikorera kandi mu buryo bworoshye, nta kintu gikomeye byagusaba. Before nuko yari imeze, after nuko nayihinduye. Ngwino dutangire. Sasa ifoto yacu tukishyira muri Photoshop ni gutya ifunguka. Ni muri buno buryo ifunguka. Dore ikintu rero uhita ubanza gukora mbere na mbere y'ibindi byose, urahituza hano kuri noreya, uyiterura uyizane kuri kano kantu k'agasaraba kari hano hasi ahangaha. Urabona ko ise yikoramo copy, gutya tuba tuyikopi. Urakanda kuri no ya mbere, uhituza hano handitse select ahangaha, uhita ukanda hano kuri select, uhita umanuka hano hasi ahangaha handitse subject, nurangiza ukande kuri subject. Utegereze uselectinge, biterwa n'uburyo imashini yawe yihutamo. Urategeza. Nkwibutsa subscribe, banza uyikande, unanyandikire muri comment ikindi kintu ubona nazakwigisha ubutaha. Urabona rero tumaze guselectinga umuntu wacu, urabona buri kantu kose yagafashe. Ikintu uhita ukora, uhita ukanda Ctrl G gutya. Reba hano hasi byanditse Ctrl G gutya, nibwo buryo bikorwamo. Nurangiza rero umaze gukora Ctrl G, urahituza urebe background yawe ushaka gushyiramo. Twebwe ni iyi ngiyi tugiye gukoresha. Nimba ushaka background, reba iyi video kugera ku musozo, ndakubwira hano ukora background nk'iyi ngiyi, cyangwa ukaba wanakuraho n'izindi background nyinshi zitandukanye n'iyi ngiyi. Sasa rero uhita uza ugahita uterura ya background yacu, ugahita uyikandaho gutyo ukayiterura. Uhita uyiterura gutya, ugahita uza hano ahangaha ukayiterekamo gutya, ukayiringaniza, ugahita ukanda Ctrl T gutya. Urabona hano hantu byanditse ahangaha hano hasi byanditse. Nurangiza ukore zoom out kugira ngo urebe neza ko ifoto yacu irimo neza cyane. Nurangiza uyizane gutya, hano gutya irimo neza cyane ku buryo bwiza. Urabona ko gutya iteretsemo neza, ariko urabona wa muntu wacu ntabwo turi kumubona, twamubuza. Ikintu rero uhita ukurikizaho iyo utari kubona umuntu wawe, urahita uza ufate dore ngiyi ya foto imwe yindi, iyi ngiyi ino leya ya mbere, uhita uyiterura uyizana hano hejuru y'iyi foto gutya. Reba wa muntu wacu ahise azamo neza kandi araringaniye, arimo ku buryo bwiza cyane. Reba umuntu wacu ni gutya twamushakaga. Nimba rero ububonye uburyo ibi bintu bikorwamo, kanda subscribe, unakande na like, unanyandike muri comment ko ubonye iyi video, nuko ubonye video y'ubutaha nazakwigisha. Hano uzahigira utuntu twinshi, nzajya ngenda ngufasha. Reka rero ciao duhure muri video z'ubutaha.